reka ntangirire ku rubanza rwa Kabuga nagira ngo byumvikane neza ko ikurikiranwa rya Kabuga ari mu bantu bakurikiranwaga n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha b'umuryango w'abibumbye Arusha kubera uruhare yari yagize muri jenoside yakorewe abatutsi na kategori yarimo yasangaga aba muri iyo kategori bagomba gukurikiranwa na ruriya rukiko hari benshi bagiye bafatwa bagakurikiranwa na ruriya rukiko Kabuga rero yari mu bantu bashakishwaga na ruriya rukiko batafashwe ndetse n'impapuro zimufata zashyizweho na ruriya rukiko kimwe n'abandi bagiye batari barigeze bafatwa harimo Kabuga ubu ngubu yarafashwe harimo uwo bitaga Augustin Mungu yaje kugaragara ko we yaje gupfa yarapfuye ariko hari n'abandi bagishakishwa bari muri iyo kategori ya Kabuga harimo nk'uwo bita Major Protais Mpiranya hari uwo bita Lieutenant Colonel Phineas Munyarugarama Fulgence Kayishema Charles Kugabo Aloys Ndimbati ndetse na Byandikayo abo ngabo baracyashakishwa kuko bashyiriweho impapuro n'uruya rukiko bivuze rero ngo Kabuga afatwa yafashwe ku mpapuro zashyizweho na ruriya rukiko ruriya rukiko igihe rwarangizaga manda yarwo hashyizweho urundi rugereko bitwa International Residual Mechanism for Criminal Tribunals ruhuza imanza zari zikiburanishwa haba Arusha habaho n'icyo bita ex-Yugoslavia ndetse rukaba rufite ahantu habiri rugira Arusha rukagira na Mirahe mu Buholandi imanza bakurikirana ni imanza zitari zararangiye bagombaga kurangiza ndetse bakanaburanisha n'aba bantu bari bagishakishwa batari bakaboneka kuko ni na bake hagize ufatwa bakamuburanisha bivuze rero ngo ntabwo ari u Rwanda ruburanisha urubanza rwa Kabuga niyo International Residual Mechanism for Criminal Tribunals Kabuga bivuze ngo ashobora kuburanishwa kubera ko bafite habiri ashobora kuburanishirizwa Arusha ashobora no kuburanishirizwa Irahe ariko kubera imikoranire dufitanye hafi ndetse n'ifatwa rye yafashwe kubera ko ibihugu byinshi byabigizemo uruhare ndetse n'u Rwanda kuko twaramukurikiranaga badusobanuriye impamvu ubu ngubu ari kuburanishirizwa Irahe ubundi yari yakagombye kuba yarazanywe Arusha ariko kubera bari bafite impungenge z'ubuzima bwe z'indwa z'uburwayi yari afite baravuga ngo reka babe bamushyize Irahe abariho ababuranishirizwa mu gihe bagikurikirana iby'ubuzima bwe mbere y'uko baba bamuzana Arusha ngira ngo nibyo bisobanuro natanga ku bijyanye n'urubanza rwa Kabuga ku bijyanye no guhuza imanza kuri Rusesabagina ngira ngo twigeze kubisobanura ubundi ni ihame mu mategeko ko iyo abantu batandukanye benshi bakurikiranwa ibyaha bimwe abenshi muri bo barabikoreye ahantu hamwe cyangwa bari bafite umugambi umwe ni ihame risanzwe kugira ngo biranafasha no mu butabera ko abo bantu bakurikiranwa bari hamwe so kuva rero Rusesabagina yafatwa dutangira kumukurikirana hari abandi bantu nanone twakurikiranaga nabo bari mu mutwe wa MLCD FLN abo wenda umuntu yahera no kuri Calixte Nsabimana we yari yaratangiye kuburanishwa mu rukiko yari umuvugizi wa FLN nyuma amaze gufatwa hagira umusimbura bita Herman nawe yari yaragejejwe imbere y'urukiko ariko noneho Rusesabagina yafashwe hari abandi barwanyi amadosiye dufite 16 y'abandi barwanyi ba FLN bivuze ngo bo ku rwego rw'ubushinjacyaha abo barwanyi kubera ko
ibyaha babikoze ari abarwanyi ba FLN hari ibyaha bahuriraho tubarega bahuriraho na Rusesa bagina no kuvuga ngo bose hamwe bahita baba 17 tubikora dossier imwe ariko mu gihe turi gukora iperereza ry'inyongera mu bushinjacyaha kwaje kubona n'undi muntu wa 18 wiyongereyeho nawe dukurikirana dossier ye yarashinzwe recruitment cyane cyane y'abana b'abakobwa kugira ngo bajye mu mutwe wa FLN abo ngabo bose hamwe baba 18 so ubu ngubu rero aho dossier igeze kwamaze gutanga ikirego mu rukiko kirega abantu 18 na Rusesa bagina rimwe nyuma yo gutanga icyo kirego mu rukiko ubushinjacyaha burifuza gusaba nanone urukiko rwaburanishaga muziko dossier ya Sabimana na Herman byahujwe ari imwe ubushinjacyaha ubu bugiye gusaba urukiko ko iyo dossier ya Herman Sabimana na ya Calixte Sabimana na Herman ihuzwa n'iyo dosiye y'abantu 18 bivuze ko urukiko nirubyemera tuzaba tuburana dosiye ihuriyeho abantu 20 byerekeranye n'ubuhuza ese hari imanza zaba ziteganyijwe ese bizakorwa gute muri iki gihe hari no kwirinda covid nibyo hari kuko nabivuze mu ijambo na rigufi natangije hari abahuza b'umwuga bariho n'ubundi ba bari harimo bari basanzwe babikora ariko hari n'abandi bagiye bemererwa noneho ubu muri iki cyumweru bazadufasha bazadufasha ku manza zimwe zatoranyijwe noneho ku buryo ni mushaka no kubimenya n'ukureba n'uko bikora cyane cyane nko umuvugizi wa urwego rw'ubucamanza nawe ni n'umuhuza abifitemo nk'umwuga nubwo ari mu gukora nyine aka kazi kacu hano nakubwira ndavuga mu rwego rw'ubucamanza ariko nibyo hari abahuza bazakora imirimo yo guhuza abantu muri iki gihe mbese no kugira ngo abantu babone uko bikora neza noneho mukavuga muti se bizakorwa bite kandi turi mu gihe cyo kwirinda covid byose bizakorwa ku buryo twubahiriza amabwiriza yo kwirinda covid wenda aho ngaho nagira ngo nsubize n'ikibazo cya bajijwe cy'uburyo ese umwe yanze bigenda bute ubundi ubuhuza kandi numva umushinjacyaha yabivuze neza avuga ibyo tubutezeho n'ubutabera busesuye ubutabera burambye ibyo rero biba iyo abantu bumvikanye ko bajya mu buhuza ntabwo ushobora guhuza abantu batabishaka ntabwo bishoboka ntabwo ushobora guhuza abantu batabishaka ahubwo hazagumya kuba ubukangurambaga dukomye gukangurira abantu kandi namwe abanyamakuru mukomeze kubigiramo uruhare kugira ngo mudufashe nyine yo kugira ngo abantu babyumve kubera yuko ntabwo ushobora kubikora abantu batabishatse ariko iyo bigiye abantu babimenyere bakabona n'inyungu zirimo barabikunda bakabikora nta nubwo tunabivugira yuko ngo mukeka yuko ari ibintu byoroshye ku manza zoroshye n'iki aho iki kinyejana kigeze ubuhuza bukora no mu manza zikomeye cyane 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 nk'imanza z'ubucuruzi zikomeye aho abantu batanashaka no kugira ngo amakuru amwe y'amasosiyete yaba agere mu hanze ahubwo kuko ubuhuza bukorwa nyine ku buryo confidentialité se kumuntu yabyitaga iki ku buryo abantu hagati yabo ku buryo abantu hagati yabo ibyo rero hari biragaragara yuko biba rwose ku rwego ruciriritse ku rwego rugo hejuru mu gihe byose no ku manza zose wenda iwacu hari byari byaratangiye turimo kubishyiramo imbaraga biracyari bishya ariko muzagenda niho tuzuvuga muti ngadiniye kuri kiriya kibazo cyerekeranye n'umusaruro ese umusaruro twitezeho ni uwuhe umusaruro muri rusange uba witeze ni ubutabera rwose busesuye kubera yuko iyo abantu bagize uruhare
mu kubona igisubizo cy'ibibazo byabo bituma icyo gisubizo babonye bacyubahiriza noneho bakabana neza niba aba reka dufate nk'urugero menyereye rwerekeranye n'ama n'ibyaha by'ubucuruzi niba amasosiyete runaka yari afitanye ibibazo hagati y'aba yabafata migabane muri ayo masosiyete noneho bagahurira n'umuhuza w'umwuga agashobora kubumvikanisha akavuga ati nyamara wowe iyi migabane uri mu kuvuga ntabwo ufite migabane 20% ahubwo ufite 15% ibindi uri mu kurengera bakabyumvikanaho urumva aba bantu bagenda bakomeza kubana muri iyo sosiyete aho kugira ngo bajye mu rukiko kuko iyo bagiye mu rukiko barahangana noneho ugasanga bavuyemo ahubwo ya sosiyete isenyutse ni nk'urugero mbahaye kugira ngo mbumvishe yuko ibintu by'ubuhuza ni ibintu bifatika ntabwo ari icyuka ntabwo turi mu gucuruza icyuka ahangaha turavuga ibintu bifatika nk'uko n'umushinjacyaha yabibabwiye mu manza nshinjabyaha aho bikora byatangiye kugera ku musaruro ku buryo bugaragara nyine ari mu manza z'imbonezamubano z'ubucuruzi n'izindi nyine mu nshinjacyaha aho hariho aho hari za limite nyine ni ukuvuga ngo rero umusaruro witezwe ni umusaruro munini rwose ni umusaruro munini abantu bamara kubimenyera bigira akamaro ndaba hano nk'urundi rugero kugira ngo mujye mutanga n'ingero zifatika mu buryo bw'ubwubatsi ibirego bijyanwa n'ubwubatsi bw'amazu abantu bashobora kugirana urabibona yuko hari n'igihe bigera noneho ugasanga ari ibintu biri tekinike cyane noneho bamara kubasobanurira bamara gusobanura uri washatse ko bamwubakira inzu n'uwagomba kumwubakira hazamo umuntu nyine ufite inararibonye noneho akabwira ati nyamara amakimbirane mufitanye ibyerekeranye n'uburyo yakubakiye nabi cyangwa dore uko mbibona njyewe ndabona ibi bintu byaragombaga kumera gutya akenshi barabyemera nyine bakavuga bati ibyo byose twabonye umuhuza umuntu utagira aho udafite aho abogamiye akaduha igisubizo dushobora gukurikiza kandi afite n'ubunararibonye ibyo bintu bijya bigira uko bikemura ibibazo naho ngaho rero nababwiraga yuko ibi bintu bifite bishobora kugira umusaruro ariko mudufashe kugira ngo abantu babijyemo none mukavuga muti se uko umuryango nyarwanda imyumvire y'abanyarwanda umwumvire w'umunyarwanda ni iki byose uko twari dufite imyumvire mu myaka 10 ishize siko tuzaba dufite imyumvire y'ibibazo bimwe na bimwe mu myaka 10 iri imbere iyo rero imyumvire igenda yiyongera nako igenda itera imbere igendanye n'igihe tugezemo kumva rero nta mpungenge dufite yuko bishobora kuzagenda bigira akamaro ari ikibazo cy'abarwayi wavuze abarwayi ari mu magereza noneho ukavuga uti ese bamwe ntibashobora gufungurwa bakaburana bari hanze icyo kibazo twakivuzeho dutangira ndumva n'umushinjacyaha yakivuzeho cyane icyo nagira ngo mbabwire ntabwo ahangaha turi mu kuvuga ibyerekeranye n'amadosiye arimo gukorwa ntabwo dushobora kuyavuga amadosiye arimo gukorwa no kuri icyo kibazo ntabwo turiyavuga ariko icyo nababwira ni uko hari itsinda n'ubu ngubu hari itsinda yanarivuze riri mu kureba ibyo bibazo by'abantu ari abamaze igihe kinini batarashyikirizwa inkiko noneho bafunzwe by'agateganyo ariko batarashyikirizwa inkiko hari ibibazo bitandukanye yavuze bya tuzi byerekeranye n'abafungwa ku ngeri zose ibyo bibazo bihora bisuzumwa kugira ngo nyine haboneke igisubizo ariko nk'iki ngiki cyerekeranye no kuvuga ngo hari abarwayi bashobora kubona bari hanze hari abandi bashobora kujya mu kindi cyiciro ni ibibazo bikorwaho buri gihe ubushinjacyaha bikoraho buri gihe rimwe na rimwe bifatanya nk'iyo hari ibyemezo bigomba gufatwa kandi amategeko asaba yuko urukiko rw'ikirenga rugiramo uruhare ibyo byose birakorwa ku buryo bibonerwa ibisubizo ku buryo bufatika ese wavuga uti hari abantu bangana gutya bari mu munyururu bafite ibyo bibazo bikomeye by'uburwayi bukomeye cyane bashobora gusohoka mu munyururu cyangwa bakaba baburana bari hanze
ibyo ni ibibazo biri specifique numba ntari buje ku dossier kuyindi icyo nzi nuko buri gihe buri munsi baba bikoraho kandi inzego zirabikora hari n'igihe rero bafatira n'umwanzuro hamwe nababwiye nyine yuko mu bufatanye bw'urunana rw'aba inzego ziri mu runana rw'ubutabera hari n'ibiri mu gukorwa muri urwo rwego ariko ntabwo nababwira ngo ejo bundi hari abazafungurwa mu nyururu ibyo ngibyo nta nubwo ari n'umubasha bwa perezida w'urukiko rw'ikirenga ku byerekeranye no gukurikirana imanza byavuzwe nyine na Jean Paul nanone nta hari burya mukurikirana imiburanishirize harimo ibice byinshi cyane n'ubundi ihame nuko urubanza rubera mu ruhame hari imanza zishobora kuba mu muhezo ariko ubundi imanza ziba mu ruhame kumbwira rero uti hari urubanza ruri mu kubera ibihe turimo nyine turimo kwikoresha gukoresha ikoranabuhanga urubanza umufungwa ari mageragere noneho umucamanza ari Nyamirambo kimwe na avoka umushinjacyaha ashobora kuba ari hano muri office ye cyangwa ahandi hari ibiro by'ubushinjacyaha so ibyo ni ibindi bihe bidasanzwe turimo nyine ariko mu bihe bisanzwe nta kintu kikubuza yuko ujya mu rukiko ariko nanone ibintu byerekeranye no gufata amafoto nabyo bifite uko bikorwa ntabwo ubundi dukora mu muhezo ariko iyo ushatse kugira ngo ubone amafoto ubugenzuzi bukuru bw'inkiko bufatanyije na perezida w'urwo rukiko barabikora noneho bakagufasha nkumva rero ni muri iyo context dushobora kumvikanamo ariko kugira ngo wende uvuge uti umuntu ari mu kuburana ari kuri Skype noneho nyamuneka mu nyereka ya mafoto noneho muyanyoherereze ndumva ari ibiryo ari uburyo bw'imikoranire ariko icyo nakubwira ku buryo buri rusange nuko imanza zicirwa mu ruhame specificities zirimo kuza ku buryo bwa buterwa n'ibingibi byerekeranye na COVID no kwirinda ibi ni ibihe bidasanzwe turimo ariko twizeye yuko bizagenda bijya bifatwa umurongo ariko nanone aho twabigumamo ndumva ingamba zizagenda zikorwa ku buryo wenda buri specifique uvuga uti reka ndebe niba hari icyo nshobora kubona kugira ngo inkuru yanjye igende neza dufite ubugenzuzi bukuru bw'inkiko na perezida w'inkiko ba perezida b'inkiko bashobora nyine kugufasha kugira ngo barebe niba ibyo byashoboka kuko icyumvikana nuko nta kintu abantu baba bashaka guhisha muri ibyo ngibyo cya mbere nagira nibutse ko kuburana umuntu ari hanze ni ihame ariko hakabaho irengayobora naryo rigira impamvu zitandukanye cya mbere iyo bivana n'icyaha umuntu aba yakoze icya kabiri iyo ukekwaho icyaha bigaragara ko aramutse akurikiranwe ari hanze ashobora kugira ibindi akomeza kwangiza icyo gihe ntabwo wamukurikirana ari hanze iyo ubona ko uwo muntu aramutse akurikiranwe ari hanze ashobora kwangiza ibimenyetso kandi iperereza ritari ryarangira umuntu ntabwo yakurikiranwe ari hanze icya gatatu ni uko kugira ngo umuntu akurikiranwe afunzwe ni uko haba hari ibikorwa bya mbere by'ibanze bigaragara bituma koko umuntu bigaragara ko hari ashobora kuba yarakoze icyo cyaha ibyo twita indice sérieuse de culpabilité bivuze rero ngo buri muntu wese ukurikiranwa n'ibyaha akurikiranwaho n'uburyo yabikoze naho iperereza rigeze buri muntu wese aba afite umwihariko we ntabwo bavuga ngo abantu bose bakurikiranwe nk'uko munyakazi Isaac yakurikiranwaga impamvu ni uko nk'urugero mbahaye kuri we iperereza kugira ryakozwe haba ku rwego rw'ubugenzacyaha
ndetse no ku rwego rw'ubushinjacyaha yemeraga icyaha. Iyo umuntu yemeraga icyaha rero ndetse agatanga na detaye, ntabwo wamukurikirana afunze kuko nta bimenyetso uvuga ngo uyu muntu azajya kwangiriza. Ni icyo nagira ngo nsobanure rero, ntabwo urugero rumwe rw'umuntu umwe rushobora guhita rukoreshwa ku bantu bose bakurikiranwa ibyaha, ntabwo byashoboka kuko hari amahame tugenderaho kugira ngo umuntu abe yakurikiranwa afunzwe. Ibibazo cya kabiri wigeze kugaragaza impungenge cyangwa se ibibazo muhura nabyo nk'abanyamakuru by'amakuru mutabona, wenda nko ku rwego rw'ubugenzacyaha no ku rwego rw'ubushinjacyaha, nagira nkwibutse ko iyo umuntu akurikiranweho icyaha runaka ku rwego rw'ubugenzacyaha hari iperereza riba rigikorwa, ndetse no ku rwego rw'ubushinjacyaha hari igihe dukora natwe iperereza ry'inyongera iyo tubona ko dosiye uko yavuye mu bugenzacyaha hari ibindi tubikeneye gukorwa. Icyo gihe rero nagira ngo namwe mutwumve nk'abanyamakuru, ntabwo twabaha amakuru yose ku muntu ukurikiranwaho icyaha kuko hari amakuru dushobora gushyira hanze akaba yabangamira iperereza turimo. Ibyo nagira ngo mujye mubyumva, buriya amakuru tubaha ni amakuru tuba tubona ko turamutse tuyabahaye ntacyo biri bwangirize ku iperereza turi gukora. Ku bijyanye n'ikibazo cy'ifungurwa rinyuranije n'amategeko byagira ngo bigeze kubisobanura, sinzi kuhita wemeza ngo habaho ifungwa rinyuranije n'amategeko, ribaza ko bitaba ari byo. Impamvu ni uko gufunga binyuranije n'amategeko na ubwabyo n'icyaha, ndetse iyo hari umuntu bikoze arabihanirwa turamukurikirana, ndetse n'ubwo yaba ari umukozi ukora muri izi nzego natwe dukoramo, iyo abikoze natwe turamukurikirana akabihanirwa. Gusa nagira ngo nibutse ko iyo mu byaha bisanzwe ihame ni uko iyo mu bugenzacyaha bakurikirana umuntu baba bafite iminsi itanu, ndetse dosiye bayigeza mu bushinjacyaha natwe tuba dufite iminsi itanu, iyo irangiye tubona tugikeneye gukora iperereza kuri uwo muntu dutanga ikirego mu rukiko dusaba ifungwa ry'agateganyo ry'iminsi 30 nk'uko twigeze kubivuga. Kandi haba mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha iyi minsi turayubahiriza pe. Ariko hari ibindi byaha umuntu ashobora gukurikiranwa mu rwego rw'ubugenzacyaha birenze ya minsi itanu, nk'urugero bigeze no kubibabwira nk'ibyaha by'iterabwoba, aho iperereza rishobora kumara iminsi 90 ariko nyuma ya buri minsi 15 ubugenzacyaha bugasaba ubushinjacyaha kongererwa igihe ariko ntibarenze iyo minsi 90 nabyo bemererwa n'amategeko kuri icyo cyaha cy'iterabwoba. Kuri iriya kese wavuze ngira ngo abantu babikurikirana bakareba, wenda baraza kubisobanura, ariko ntabwo mpamya ko niba byaranabayeho haba hararenze iyo minsi 90 kuko niba hari ibintu twitaho n'icyo ngicyo, iyo hagize n'uwabikora nabyo tukamukurikirana mu mategeko. Ntabwo twavuga kuri specific case yavuze ko uretse kuba tutabyemerewe, ariko nta nubwo twaje twiteguye buri case detaye zayo ngo tube twazisobanura, ariko amahame yo arahari. Gufunga bitemewe n'amategeko ni icyaha, ubikoze arahanwa, yaba umugenzacyaha yaba umushinjacyaha ndetse n'undi muntu uwo ari we wese. Umva rero niba hari kesi yabaye uwo nguwo wabikorewe yatwegera agatanga ikirego, uretse ko n'urukiko hari ibyo bita habeas corpus. Iyo umuntu afunzwe bitemewe n'amategeko urukiko rutegeka wamufunze, niba ari umugenzacyaha cyangwa umushinjacyaha, kuzana uwo muntu noneho urukiko rukamufungura rukaba rwafatira n'ibyemezo wamufunze bitemewe n'amategeko. Umva rero ayo mahame ahari, naho kuri specific case ntabwo ubu ngubu nayisobanura kuko ntabwo nayiteguye, ariko nta nubwo twaza kuyivuga
muri public.